Umukobwa yagiye gusura sheri we arakomanga. Umusore ati ninde? Umukobwa aramusubiza ati nuwo ukunda kurusha ibintu byose bibaho. Umusore aramubwira ati ibyo ntibishoboka kuko byeri ntago ivuga. Umusore yabajije sheri we ngo bite se uraza? Umukobwa aramubwira ngo wapisha sheri ntago ndibuze kuko ntago nasiga mukecuru wenyine. Umusore aramubwira ati nawe umuzane na muzee wanjye ari wenyine. Mureke mbabwira akantu, ni ukuri kw'Imana ntababeshye, mba numva napostinga sheri wanjye pe. Ariko ikintu cyose mpostinze bambwira ngo kame kame kame, ukuri kw'Imana ntababeshye, ngenda batinya. Nuba umukene sheri wawe bazamutwara, nuba umukire ukamuburira umwanya bazamutwara. Isomo ry'umunsi, shera wawe bazamutwara. Kera kwiga byari urufunguzo rw'ubuzima, ariko ubu sinzi mbese iriya yahinduye ingufuri. Ibaze ngubu ngubu usanze Imana itumva Ikinyarwanda. Njye nanga ko Satani iyo mutsinze ahita azanamo iby'abahungu. Ese wa mukunzi watuma gutanga igikoma ku ishuri muracyakundana? Cyandebe ibindeyo. Dore abantu dakwiye kubwira nabi, mama wawe, papa wawe, nyogokuru wawe, hamwe nanjye, kuko nakumena urwo rutwe. Na n'ubu sindumva ukuntu imbeba itunga umugore n'abana mu nzu yanjye, njye nkiri singo. Kumara umunsi wose nta mesaje sheri wawe ubonye, nayo n'indi mesaje. Umusore yabwiye sheri we ati numvishe ko wabuze telefone. Umukobwa amusubiza mu ijwi rituje ari kurira ati yego mukunzi. Umusore nawe mu ijwi rituje amusubiza ati wanyiheresheje se. Ndifuza umusore urambiwe abakobwa birirwa bamutesha umutwe bamukinisha, akaba yifuza gutuza akubaka neza urugo, kuko ndimo ndagurisha sima. Aka abantu banga abanebwe mutwangira iki ko ntacyo tuba twakoze? Aha ku ishuri ni wonyine nabonye bakubita umukiriya. Ese uzi ukuntu ex wahanye nari n'umukunzi we mushya ari guhimba inkuru z'ukuntu wari ishitani? Twumva ibyo gupostinga byanshiranye. Nsigaje amabanga yanyu mwambikije. Ejo nari nafashe umwanzuro none nawe ubuze. Ukumva umuntu arakubwiye ngo kubera ki ukunda amafaranga kuruta abantu, abantu barahinduka, amafaranga ye ntagahinduka. Urabona natahindutse igiceri? Cyaza abantu mutankunda, murinde shima no mu buzima busanzwe. Si kuki ibintu bibi biba ku bantu bitonda koko? Nkumbuza ijana ryanjye. Aha. Ese ujya ubwira ababyeyi bawe akababaro urukundo rugutera? Cyaba urunanuka gusa. Mbabwiye ibyo I will never leave you yankoreye mwakumirwa. Aha. Ntuzibagirwe kwibagirwa uwakwibagiwe, kakantu gashyire mu mutwe. Ubu ibintu byose byarahenze, ikintu gihendutse ni ukubwirirwa no kuburara. Aka basore mu mutara baba bazima we. Ngwino utsore mu rwanyereje inshyushyu. Ako nk'iyo yafashe ukitukuza ubizi ko nta cyongereza uzi, ubu wumva uzavuga n'iki n'abazungu bagenzi bawe? Aha. Ako nk'iyo yafashe ukitukuza ubizi ko nta cyongereza uzi, ubu wumva uzavuga n'iki n'abazungu bagenzi bawe? Aha. Iyo ukenyeye koko nta kitagusuzugura, ubonye ngo n'inzozi zinsuzugure, ndota imbeba inyirukankana. Uku ngana uku mureba ngana ndiwo kwirukankanwa n'imbeba koko? Umva ari utuntu abahungu bajya bakora, niba nabyita barokotse, niba ari nyine baba bumva ari utuntu dushya tu. Gutyo uba ukundana n'umuhungu mumaze igihe gito mukundana, noneho akagupresenta abashuti biwe b'abahungu cyangwa abandi bantu nyine b'abasore tu, niba ujya kumva ukuntu umwe muri abo bahungu arakubwiye ngo umva ariko ngo tubwire ngo iki kintu wabaye umuhungu wacu, ngo yirirwa kuvuga ngo uzi ko ari bwo bwa mbere kuva twamumenya ari muri relationship serious,
ubundi ngo byari byaranze uvuga ngo tubwire umuhungu wacu wamuhaye urumva noneho nawe mu mutima ukayavuga ati eshe umuhungu naramushoboye kumbi most of the times abahungu baba babeshya hari n'igihe baba bazi neza ko afite undi mukobwa bakundana biri ofisho banamuza uwo mukobwa ariko kugira ngo kuko bari kubona nyine ko wizeye ko muri mu rukundo bakakomeza nyine bivugisha utugambo kugira ngo nawe uhite nyine uvuga ati eshe uyu muhungu arankunda n'ubwa mbere akunze baba babeshya most of the times baba babeshya umva inama nshaka kugira abakobwa niba uzi ko utari umukobwa wikomereza niba uzi ko ukundana n'umusore ukaba mukundana biri seriye mu manigero runaka akaba ataragupostinga ahantu na hamwe ukaba warageze unarabivuga ati kutampostinga ukamusaba kukupostinga akabyanga ati wapigiye ntabwo nkunda ibyo gupostinga sheri uwo muhungu arakubeshya ndabizi ugiye kuvuga ngo hari abantu bakunda privacy ngo ntabwo gupostinga umuntu bigaragaza ko agukunze ngashobora gupostinga atanagukunze sawa nta kibazo ariko koko niba ko akagukunda yagakwiye byibuze kumenya kuvuga si niba binsabye ikambi gukore ariko koko arako afite utundi dukobwa ku ruhande abagira ngo atababaza nagupostinga agashobora kugupostinga icyo ni icyambere icyakabiri niba atari abandi bakobwa ikindi kintu aguhisha eda ntabwo ari proud yawe cyangwa ntagukunda ahubwo icyo kintu wowe ugishaka kukimenya ariko ntabwo byakunda ubundi ngo habaho ibyiciro bitatu by'abakobwa ngiye kubivuga byose uko ari bitatu ubwo urambwira aho wiyumvise wowe icyiciro cya mbere ni cy'abakobwa biyitaho aho afite esime yihanaguza mu maso n'iyihanaguza umubiri wose aho afite amavuta yisiga mu maso akagira ayo yisiga mu ntoki akagira ayo yisiga ku birenge akaba afite utuntu twose turi ku murongo akagira body spray akagira parufe mbega akaba ari umuntu ufite ibintu byose biri ku murongo iyo ni icyiciro cya mbere cy'abakobwa icyiciro cya kabiri niba abakobwa bataba bafite ibintu byinshi bataniyitaho cyane ariko akaba afite iby'ingenzi akaba azi iby'ingenzi akaba ashobora kuba yakiyepiya ashobora kuba yamenye kwisiga agatiro akaba ari wa muntu utatungura ngo umubura na karabiro cyangwa se utundi tuntu twinyine tw'abakobwa icyo ni icyiciro cya kabiri icyiciro cya gatatu rero ni cy'abakobwa bameze nk'abasore bakaraba isabune bogesheje ibyombo mukayikura hari amazi koza ibyombo mugahita muyizana mukayizana muri dushe mukayikaraba ba bakobwa usanga bihanaguza isume iyo yihanaguje mu maso niyo yihanaguza n'umubiri wose niko kabona hose ba bakobwa usanga bisiga igikotoro cyangwa se no kwisiga bakabyihorera ba bakobwa usanga atazi kwiyepia atazi kwisiga gatiro nta kantu na kamwe k'abakobwa azi na kamwe imana ifashe inkwiye muri icyo cyiciro cya gatatu ukumva ngo abakobwa barahindutse ngo guteta bisigaye bigoye ngo umukobwa wese usanga bagenzwa ngo n'ibintu n'amafaranga ariko nsigaye namaze kubitegereza ngiye nsanga ni ukuri abahungu bafite uruhare runini mu buryo abakobwa basigaye bitwara cyangwa se basigaye bameze niba uri umuntu uri umukobwa uri kureba ino videwo ukaba wiguciyeho nsubiza amaso inyuma umbwira igihe wibuka umuhungu aherutse kukwicaza hasi cyangwa akakubwira akakwandikira cyangwa se mukavugana kuri telefone akakubwira ati ngiye naragukunze can you be my girlfriend umbwire ari ryari umbwire ati niba koko ubyibuka umbwire ni ryari hari n'abantu bashobora kuba bamaze nk'imyaka itanu nta muntu arababwira icyo kintu ugasanga ufite nka lisite y'abahungu ubona nyine bashobora kuba bagukunda ariko ukaba utazi niba bagukunda cyangwa niba batagukunda babandi bakuvugisha ari uko uposta ifoto nziza cyangwa wasohokeye ahantu runaka usa neza wambaye neza utuntu nk'utwo ngutwo ntabwo nzi ikintu cyaciye abasore intege ntabwo nzi ikintu cyabaciye cyabamazemo imbaraga nta kera wasangaga umusore niba murimo mumenyana ugasanga arimo araguhamagara arimo arakubaza umeze ute ubu ngubu usigaye umenyana n'umuntu ukarinda muburana burundu utazi n'ijwi ryiwe murahura akareba sati zawe wapostinga akakomantinga ku ifoto yawe ugasanga mumaranye hafi imyaka ine muvugana ntuzi ngo uyu muntu afitiye gahunda ntuzi uyu muntu arankunda cyangwa se ntankunda ntuzi umuntu ngo afite mbega nyine uri aho ngaho wowe ushobora gukura umukobwa ufite nk'abahungu nka bangahe bose ubona bari interested in you ariko ntumenye ngo niye papasi bagufiteho niyo mpamvu ntegeza ko rero abakobwa kenshi byanabaciye intege se ukabona se njye ndashaka kwibaza se iki kintu cyaciye abahungu intege niyo mpamvu mutagitereta nka kera ni iki byagenze bite ahubwo wapostinga nk'akantu
cyangwa mwahurira nk'ahantu ugasanga batanye kuzana muri za gahunda za vuba vuba ngo n'usure tujya hanga uturu nk'utwo ngutwo. Ese ndagusura nkande, ese turajya aho hantu ushaka ko tujyana nkande, mbe kuki mutadu urumva abakobwa benshi baheze mu gihirayo ntibazi ibyo ari byo.